Hallelujah. Turangase baby. Hanyuma abantu baza kwihanganira wenda ibyuma biza bigenda biba bikaba hasi kuri bamwe bikaza kuzamuka ku bandi, ariko aho bene wacu bari kudufasha ku byuma aho babishira nyine tuze kwihanganira tuhishime twose gasi twonyuma Shimenya,
ikigeni bicarane. Hanyuma kandi abana bafite amatelefone niba ngombwa nimero zabo zifate, hanyuma icyo mukababwira ni amahoro ntabwo kuza. Muri izi biganza tubashimira bajye mu byimbo, ni bamwe mu batoranyije kugira ngo bazagaragaze umukwe n'umugeni kandi bizerwe baberwa. Data umwana ati aho nari ndi ku ruhimbi numvise ijwi ryanjye ryiza rigarika, ati none nahisemo kwigira imirimo yo kureba kugira ngo dutahe. Uyu munsi mwiza usa gutya, urareba bariya abantu bose bari hariya n'abasenga, bishimiye iki cyicaro cyiza bafite. Reka nsaba abasore badasonga bagaragiye udasonga begere hafi. Nasonga nahigwa batinya wakira icyubahiro kikubera mugabo utajorwa. Ashimeshe aturwa
shema mwarakoze kuzana ndetse no kurera, tuzazirikana ineza yanyu ibihumbi, tuzakomeza kubaha. Umuryango mugari w'umubyeyi musinga dusangire iki cyubahiro, dusangire umunezero, dusangire ishema. Reka tusabe kubigeza bugufi kandi twe gutubama. Bati mama byaba byibarutse inyamibwa, mwarakoze kubyara no kurera. Bati mwarakoze kubyara no kurera ababyeyi, tuzabashimira ibihe ibihumbi. Tuzirikanye amajoro, tuzirikanye imvura n'imbeho, tuzirikanye ubwitange bwanyu. Handitse impeta n'ikimenyetso ko nagukunze, nzakomeza ngukunde, nzanakundira inshuti, nzanakundira umuryango, Imana izabimfashe. Reka twumve na Yvette nawe. Njyewe gufasha Yvette, nanditse Yvette ikimenyetso cy'urukundo, nzakukunda, nzakubaha, nzakubaza umuryango, nzagusengera, Reka dukomere Imana amashyi menshi. Uwaba afite ikaramu yandutiza Sezari. Nayibonye. Hanyuma reka nsabe uwa famiye ya Ngabo nawe yaze gutambuka nimara gusinya aze uwaba afite ikaramu yandutiza Sezari. Nayibonye.